icyo bidusaba ino ni ukwishyira mu mutuzo urabireba by'ukabona ni ikibazo ariko hari inzira imwe nakurangira iyo nishobora kuguteza n'amarira ni ukwiyegurira Imana maze ukayegera waba utuye i Burera ndetse n'i Bugesera kuko nta n'abantu bajya babikora bajya baririmba hip hop ni njyewe nshobora kuba nyitangije urumva nta njyana iva ku Mana ako kantu rwose mbabarira nta njyana n'imwe Imana Zaburi nshya. Aha bakunzi bazabona icyo twongeye kubasuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amahoro y'Imana nabane namwe ngira ngo nkuko mubibona rero ntago bisanzwe tuye kwakira umukozi w'Imana agiye kutuganiriza mu mwanya mutoya mwumve ikiri ku mutima we igihe nk'iki ngiki katumwakire mu izina rya Yesu Kristo muraho neza mukozi w'Imana amahoro Brazil umeze mute tumeze neza cyane suza abakunzi bazabona iki turabaramukije cyane mu izina rya Yesu Kristo amen uyu munsi rero ni umunsi udasanzwe wadusuye kuri Zaburi nshya ndagira ngo utubwire ikintu kikuzanye hano muri makeya nzanwe n'ibintu byiza abantu bari batuzi mu bundi buryo turababwiriza butumwa mu buryo bwo guhagarara ku ruhimbi tukabwiriza ariko tugarutse mu bundi butumwa bushyashya byiza cyane ngira ngo turibuze kumugeraho umugisha no mukozi w'Imana ndagira ngo ku bantu bamubonye bagahita babona hari ahantu bamuzi ndagira ngo abamara amatsiko abanze ababwire ese umukozi w'Imana turi kumwe nawe ninde mumuzi mu buhe buryo ndi umuvugabutumwa nitwa Tuyishimire Diogene abantu bakunda gukurikirana Zaburi nshya baba banzi ndatekereza uri umuvugabutumwa usengera muri etorero ese ubarizwayo kugeza ubu ngubu kugira ngo abantu bumve yuko ufite adresse nsengera muri ADPR muri paruwase ya Jabana ku mudugudu wa Kabuye yes hanyuma Diogene abavugabutumwa benshi bakunda kuba bazwi n'abantu benshi kandi nawe urazwi ariko ndagira ngo tubwire ni irihe vugabutumwa yageze gukora rigatuma wenda abantu benshi bakumenya cyangwa se nihe nyigisho yigeze gutambutsa ituma abantu benshi bakumenya ni inyigisho nigeze kwigishiriza mu Gatenga yaravugaga ngo Yesu yongera agaruke mu buzima bwawe hari akavideo kavuyemo kavuga ngo Yesu nta kintu adasa nacyo niyo nyigisho mbese nigishije ituma amenyekana ariko ntago ariyo hari inyigisho zindi nagiye nkunda yo ntago nari nzi yuko yagera kure ariko ntabwo ariyo nigishije ngo numve koko nanjye umutima wanjye uraryohewe hanyuma ko wigisha nako urimo uravuga uvuga utuje gahoro gahoro n'ijwi rituje ijwi ryiza rikunzwe n'abantu bakunda umutuzo iyo uri kubwiriza ubona abantu baba bagukurikiye cyangwa hari igihe babihirwa no kundi kuvuga gake gake ntabwo nabimenya ntabwo mbizi ariko mbona ari byiza Imana iguhe umugisha cyane cyane ko n'ubundi uri kubwiriza umwuka w'Imana bari kuri wowe hanyuma agakora imirimo n'ibitangaza ku bantu bagukurikiye uyu munsi rero tubwiye yuko waje mu bundi buryo butandukanye n'ubwo abantu bari bakumenyereyemo abantu bakuzi nk'umuvugabutumwa Diogene Imana ihiya ikibwiriza ikamuha inyigisho akaza akayizitambutsa imitima y'abantu igahembuka uyu munsi waje noneho mu buhe buryo uyu munsi naje mu buryo noneho nk'umuririmbyi hari indirimbo nshyashya twasohoye kugira ngo tuyishyikirize abakunzi ba Zaburi nshya n'abanyarwanda muri rusange ubu ngubu tuvugana turi kumwe n'umuririmbyi cyangwa umuhanzi niba ntibeshye nibyo umuririmbyi w'umuhanzi ariko utanga ubutumwa uzanye ubutumwa bwiza bunyuze mu ndirimbo niko mbitekereza hanyuma ndagira ngo utubwire noneho Diogene nk'umuhanzi watangiye ubuhanzi bwawe ryari kuba umuhanzi byaje ntari nakizwa numvaga nzaba umuhanzi numvaga naririmba numvaga nakwandika indirimbo byaje byamfashe 2008 watangiye ivugabutumwa cyangwa se watangiye kumva waba umuhanzi utaranakizwa
wumvaga uzajya mu yihe njyana ko muri kiriya gihe hari injyana nyinshi, hari injyana ya hip hop, hariho injyana ya R&B, hariho injyana ya reggae, hariho injyana ya zouk, injyana zigiye zitandukanye n'iza kinyarwanda. Ese wowe wumvaga ugiye kuba umuhanzi wo mu yihe njyana? mu by'ukuri njyewe ntabwo nigeze nkunda indirimbo cyane muri rusange, ariko indirimbo zinyuze muri hip hop nizo nkunda, kubera ko ntakunze kubaho mbona ubuzima butameze neza butaryoshye, nkakunda indirimbo za hip hop kuko uba usanga zivuga ubuzima bukarishye. Nkunda rero indirimbo zivuga ku buzima cyane, kandi hip hop ikunda kuvuga ku buzima. Nkakunda n'izindi za gospel kuko nazo ziba zigarurira ireme ry'ubuzima. Abantu bagiye batakaza icyizere cy'ubuzima, usanga gospel igenda ibagaruramo ibyiringiro bishya. Yego, hanyuma utubwiye ko wakunze hip hop cyane bitewe nuko yavugaga ku magambo y'ubuzima bukarishye abantu bagiye banyuramo. Ese wowe uri mu bantu bagiye banyura mu buzima bukarishye ko bigaragara yuko umeze yuko nta kibazo ufite? Ubuzima bukarishye nabunyuzemo kugeza n'ahantu nageze aho ndyamye nkavuga nti se naba ndi kuzimu, naba ndi mu ijuru, naba ndi mu isi, nkayoberwa ahantu ndi bitewe n'ubuzima bukarishye. Kuko ari igihe kigera ubuzima bukarishye ukibaza nimba uri ku isi nimba uri kuzimu, ugasinda utanyoye. Na Bibiliya iravuga ngo iyo urengana we ugahungabanywa n'umuyaga ugasinda utanyoye vino. Hari igihe rero ubuzima kubita umuntu agasinda kandi atanyoye. Niyo mpamvu rero mw'ubwo buryo nanjye nkunda indirimbo zivuga ku maganya n'ubuzima, ariko zigatanga icyerekezo cy'ubuzima bw'ejo hazaza. Utubwiye yuko wanyuze mu buzima bukomeye, ukibaza niba nk'uko bivuze nyine, ndagira ngo tubwire muri make y'ubuzima wanyuzemo kugira ngo hanze bamenye impamvu yo gukunda hip hop ivuga ku buzima bukarishye abantu bagiye banyuramo. Reka mvuge uduce dutatu. Agace ka mbere, kuba ntaragize umugisha wo kurerwa n'ababyeyi, ako ni agace ka mbere gashobora kubabaza buri muntu wese. Agace ka kabiri ni ukugira inzozi ariko ntizikike, kuko inzozi za mbere nari mfite zo mu buzima numvaga nzaba umukinnyi, urumva nkakina umupira w'amaguru. Ngize ibyago rero nimba ari ukubera ikibazo cy'ubwo buzima sinakura ngo mve umuntu mukuru cyane. Icya kabiri numvaga nzaba umunyamakuru, ariko ukora nk'aba radio presenter, ukora ibiganiro nkajya nshyiramo indirimbo abantu bakantelefone bati shyiramo iyi ngiyi kubera kuyikunda, kubera nyine bwa buzima bwo kutabona ababyeyi ngo babe bantera inkunga mbashe kwiga biramfubana. Inzozi ya gatatu numvaga nzaririmba. Iyo ngiyo rero niyo ninjiyemo rero. Ni ukuvuga rero numva ari byo ngomba gukora cyane rwose, nta n'ikintu numva cyampagarika rwose. Urakoze cyane, utubwiye muri makeya ubuzima wanyuzemo, ariko nagira ngo tubwire none Diogenia yakijijwe bigenze gute? Ngira ngo hari benshi babyumvishije, ariko nagira ngo ubibwire n'abantu bari ubwa mbere bakumvishije bumve imbarutso yo gukizwa kwawe. Gukizwa kwanjye ni urumva njyewe nari ndi muri ubwo buzima, noneho nza guhura n'ikibazo cyo kubona ko ubuzima burangiye, mfata umugambi wo gushaka kwiyahura. Ariko mw'uwo mugambi niho numvishije iradiyo noneho ivuga ku mwana muto ugiye kwiyahura, ariko abiretse akabatizwa mu idini ryo mu mazi menshi, ribatiza mu mazi menshi, ko yazaba umugabo akaba umuntu ukomeye. Numva ni ngewe, kuko ubwo butumwa numvaga ari ngewe bureba, mba ndahindukiye kuko mu mutima nahise numva hari ikintu kinyinjiyemo, numva ubuzima bubaye bushyashya. Nguko uko ninjiye mu gukizwa mba mbaye umuntu mushyashya. Yego, ngo Diogene rero kuntu yakijijwe abaye umuntu mushyashya, yari afite gahunda nyinshi zigiye zitandukanye, kuba umunyamakuru, kuba umukinnyi ndetse no kuba umuhanzi. Hanyuma akijijwe, niba byarahise bigenda, niba ahantu yakirijwe barahise bamubuza kuba yakomeza kugira izo nzozi, simbizi, ariko agiye kubidusobanura kugira ngo tumenye uko byaje kugenda nyuma. Buriya hari ubuzima bw'umuntu bukunda kugaragara. Buriya mu buzima bwanjye kera najyaga nkunda gusa nkaho nagaragara,
naba ndi no mu bantu nkashaka kugira utugamba twinshi cyangwa se amagambo menshi. Noneho majije gukizwa nararebye ndavuga nti reka ndirimbe. Noneho ndaririmba ariko mbona ntabwo birimo neza kubera nyine ndabyihorera. Noneho ahubwo majije kubyihorera ariko uko iminsi yicuma nabayeho mu gihe cyo kubaho bya bindi by'imipira numvaga mbivamo, by'umuziki numva mbivuyemo nkurikira amasengesho. Bigeze aho rero nibwo numvishije yuko ya mpano yongeye kungarukamo, ariko nkagenda mbitwara gake gake kuko urabona gukora indirimbo birahenze. Kubera ko ntashakaga no gukora indirimbo iciriritse, numvaga nakora indirimbo ihenze ariko ikaba ari indirimbo ifite ireme. Byagezeho rero muri ino minsi ishize mbona uburyo ubundi mpita ninjira muri studio. Yego. Utubwiye yuko byamaze kukugora winjira mu masengesho, hanyuma ni gute inzozi wari ufite zo kuba umuhanzi zaje kuvunjwamo ivugabutumwa, kuba umuvugabutumwa, kuko nicyo cyagiye imbere cyane kigira ingufu abantu banakikumenyamo cyane? Ni ukuvuga ni bya bindi, ni umugambi w'Imana. Imana ngewe nkigera mu masengesho ku nshuro ya mbere yarambwiye nzaba umuvugabutumwa ukomeye. Ari Imana ibivuga, nzaba umuvugabutumwa ukomeye, na n'ubu turacyabirindiriye. Birumvikana cyane. Hanyuma rero Imana ikubwiye ko uzaba umuvugabutumwa ukomeye, kandi abantu iyo bakumvisha babona yuko hari ikibitsanye Imana yashyize muri wowe, byanze bikunze abantu benshi baprofitiramo kandi bakakugiriraho umumaro. None ni gute noneho waje gutekereza kuba umuhanzi hanyuma ukirengagiza rya jwi ry'Imana ryakubwiye ko uzaba umuvugabutumwa ukomeye kandi n'undi ukibirindira? Ntago ivugabutumwa rirahagarara, rirakomeza. Ariko noneho n'ivugabutumwa cyangwa se n'ubutumwa bunyuze mu ndirimbo byose birajyana. Mu yandi magambo ubwo ushatse kuvuga yuko n'ubundi iyi ndirimbo wasohoye cyangwa se ubuhanzi winjiyemo n'ubundi ari iryavugabutumwa rikomeje? Ni ivugabutumwa rikomeje cyane cyane yuko ngiye mu nyigisho y'ubutumwa njya ntanga, yo ndi kubwiriza ntanga ubutumwa bw'ihumure. Imana ijya kumpamagara yarambwiye ngo uzahumuriza abantu. Urumva ati ngushyizemo ibyo guhumuriza abantu. Urumva niryo vugabutumwa. No mu ndirimbo rero haragaragazwa ubuzima bukarishye, ariko nkagaragaza ko hari Imana. Imana igumugisha cyane. Tutaragira mu ndirimbo rero, ngira ngo watubwiye yuko watangiye gutekereza kuba umuhanzi kera utaranakizwa, nyuma yo gukizwa nabwo urabitekereza, ariko noneho ubutumwa wari bwa mbere gutanga busa nk'ubuhinduka kuko hari hajemo Kristo. Indirimbo ya mbere wahimbye urayihimba urayitunga gutya, atari indirimbo wasohoye mu majwi, ni iyihe? Yavugaga kuki? Ntabwo yari indirimbo ivuga ku Mana. Ndimo ndavuga umaze gukizwa, kuko ubu turi mu gakiza none umaze kumenya Yesu. Maze gukizwa iyo nanditse bwa mbere ni nayo nazanye. Wow, reka rero dukomeza none twinjire mu ndirimbo nyirizina wahimbye. Indirimbo wayituzaniye twayumvishe, ni indirimbo iryoshye kandi imeze neza, ifite n'ubutumwa bufatika, ariko nagira ngo ubanze utubwire ni indirimbo yitwa gute? Ni indirimbo yitwa Byanteye Ubwoba. Byaguteye ubwoba? Nibyo koko se byaguteye ubwoba cyangwa byateye ubwoba abandi batari bo? Oya, nanjye byanteye ubwoba. Urumva nashakaga kugaragaza yuko ibintu biteye ubwoba kugira ngo nanjye nishyiremo. Urumva noneho rero byanteye ubwoba kandi koko nibyo. Byanteye ubwoba. Hanyuma byanteye ubwoba, iyo ndirimbo ifite iminota ingahe? Iyo ndirimbo ifite iminota 3 n'amasegonda 30 n'ayandi make yari. Yego. Hanyuma ikagira ibika bingahe? Ifite ibitero 2 na korasi 3. Yego. Amakorasi ni 3 atandukanye cyangwa ni amakorasi 3? Korasi imwe igenda inyura muri ibyo bitero. Yego. Ibyo ubona mu buzima byaguteye ubwoba, reka noneho utubwire igice cya mbere cyangwa se igitero cya mbere kivuga kuki. Ndagira ngo buri gitero cyose ugende kidusobanurira kugira ngo abantu bazayumva bazumva icyo washatse gutanga. Igitero cya mbere kiravuga ngo iyi si dutuye yuzuyemo amaganya, kugira ngo iminsi yicume abantu bumva urwenya. Mbese ubona yuko kubera ubuzima bukarishye abantu bashaka utuntu tubasetsa. Urumva none ndavuga ngo ariko Mana Nyagasani wowe utwibutse,
nubwo bimeze bityo ariko wowe twibutse ko ubuzima bwose ari weho ubugenga kandi utwongerera imbaraga mu buzima bwo gusenga kuko tudasenze n'ubundi yamaganya yaduherana ariyo mpamvu abantu bashaka utuntu tubasetsa abantu bashaka utuntu tubashimisha nabyo ni byiza ariko nyine kugira ngo tuve mu ibyo bintu byo gushaka ibidushimisha kandi hari Imana ivuga ngo iduhaye amahoro kandi atari nk'uko abantu bayatanga niyo mpamvu navuze ngo Mana utwongerera imbaraga mu buzima bwo gusenga ndongera ndavuga ngo hari igihe uhura n'umuntu ukabona arifashije ariko wakwitegereza ukabona ntatuje kubera iki umuntu ashobora kugira ibintu byinshi bya mirenge ariko akabura ibindi bimubuza amahoro kuko nta muntu ukira kuri byose hari ugira amafaranga ariko abana bakamunanira hari ugira abana ariko akabura ibyo abagaburira ndavuga nti rero hari umugabo umwe abantu bakwiye kwisunga niwe ushobora kudukura ahantu habi mu manga rero haba ari ahantu ku musozi ariko ushobora guhirimuka ukagwamwe pfiriye ni ubwo nashatse kugaragaza ko hari abantu babayeho mu buzima bubi bumeze nko mu manga ndavuga nti ariko Mana Nyagasani weho ndagira ngo ngusabe ni weho udukeneye kandi ndavuga nti uhore tukwegereye kugira ngo kuko ari wowe udukeneye yego none dusa nk'udushyira mu mirongo neza niba urumva uri tayari noneho twumve iyo message iyi si dutuye yuzuyemo amaganya kugira ngo iminsi yicuma abantu bumva urwenya ureba hirya hino ukabona abantu basiritse ariko Mana Nyagasani wowe utwibutse ku buzima bwose ari weho ubugenga utwongerera imbaraga mu buzima bwo gusenga uhura n'umuntu ukabona arifashije ariko wakwitegereza ukabona ntatuje hari umugabo umwe abantu bakwiye kwisunga niwe ushobora kudukura habi mu manga hari inkuru nziza njyewe nkuzaniye Imana yo mu ijuru niyigukeneye ubane nayo mu buzima ihora ikwegereye nuko igitero cyane ubane nayo mu buzima ihora ikwegereye yes hanyuma ku gitero cya kabiri rero cyo kivuga gute urana dusobanura neza kugira ngo abantu barusheho gusobanukirwa kuko rimwe na rimwe ari igihe umuhanzi yandika ariko akandika mu buryo butahita wishukirwa abantu bamukurikiye igitero cya kabiri kiravuga ngo iyi si dutuye yuzuyemo ibyorezo ndavuga ngo iyo urebye mu by'ukuri ubona nta n'iherezo ibyo byorezo iyo ureba ubona nta n'iherezo kuko na Bibiliya ubwayo iravuga ngo hazaza ibihe birushya indwara z'ibyorezo ntabwo bihagaze rero ibyorezo birakomeje ndavuga ngo ariko icyo bidusaba ino ni ukwishyira mu mutuzo ino navugaga ni ku isi nicyo bidusaba ino ni ukwishyira mu mutuzo nicyo navugaga noneho ndavuga nti rero ariko hari inzira imwe nakurangira iyo ntishobora kuguteza n'amarira ndavuga nti ni ukwiyegurira Imana maze ukayegera waba utuye i Burera ndetse n'i Bugesera urumva navugaga ko aho waba uri hose ndavuga ngo iyi sura yishinga ikagutera umugongo hari abantu bagiye bayishinga ikabatera umugongo ikabatenguha ntukareba hirya hino ndetse no mu muryango ariko ukisanga utari no mu murongo hari abantu baba bafite imiryango ikomeye ariko imiryango ikomeye nayo ikabatererana abo nabo barahari urumva nashakaga rero kugaragaza ko umuntu wese watawe cyangwa se utarahawe agaciro n'isi ko hari Imana yamuremye imuzi kuruta abantu n'Imana nayo ubwayo irabivuga ikavuga ngo ababyeyi bashobora kubyaye ashobora kuguta kandi yarakubyaye atari ko ngewe Imana sinaguta noneho rero ndavuga nti nubwo bimeze bityo urumva nubwo bimeze gutyo ntihari ukwiriye kwisunga Imana rero urumva niyo nashyiraga imbere ikagukiza uwo muraba abashaka kukugirira nabi bakaguheba uri mu isi ariko Imana yaguhishe mu mababa nashakaga ko iki gitero kuvuga ko nubwo ubuzima bukarishye bukomeye harimo ibyorezo ariko Imana abantu bayiringiye yabahisha mu mababa yayo kandi bakiri no ku isi nuko icyo gitero ndahita nkubaza ikibazo kimwe kubera iki wahisemo gukoresha Bugesera na Burera Bugesera na Burera urumva harimo natanze ubutumwa insubirajwi urumva hari harimo
urumva noneho nshaka kwifashisha Bugesera na Burera kubera ko arizo zifite cyangwa ni impamvu y'uko wenda Bugesera ashobora kuba ari iwanyu hamwe Burera akaba yanza gukoresha iwacu nari gukoresha Rulindo ariko tuyi Bugesera nuyi Bugesera ariko sinakwibagirwa Rulindo kuko ariho hatumye mbaho yes birumvikana cyane hanyuma ikorasi ikavuga gute ikorasi iravuga ngo byanteye ubwoba ibyo nabonye mu buzima byanteye ubwoba gusa nk'uririmbo twumve none byanteye ubwoba ibyo nabonye mu buzima byanteye ubwoba nuko kwivuga ngira ngo abantu bazayikurikira bizabafasha kandi basobanukiwe neza iby'indirimbo hanyuma tugana ku musozo nicyo wabwira abantu bazumva iyi ndirimbo uburyo bakwiriye kuyakira iyi ndirimbo bayakire neza indirimbo hari abantu bavuga bati se ko yaririmbye hip hop ni umuziki urumva ni injyana y'umuziki nk'uko hariho injyana z'umuziki hariho reggae hariho za dancehall hariho R&B hariho afrobeat izo afrobeat hari abazikoresha nabi ariko hari n'abazikoresha neza hip hop rero nanjye nk'iyo nakoresheje hari abayikoresha nabi ariko none nayikoresha neza ngiye rero naje kugira ngo nyikoreshe neza n'abandi sinavuga ngo bayikoresha nabi ni mu buryo bwabo yes Imana iguha umugisha cyane abantu nibayakire neza ariko ubutumwa bumva bakwiriye kwakiramo n'ubu ubutumwa bakwiriye kwakiramo nuko mu bibakomereye mu bibagoye Imana irahari mwakira ubutumwa bwiza Imana yahaye Diogene binyuze muri ino ndirimbo hanyuma Diogene iyi ndirimbo iri muri hip hop ariko hip hop ntago abavuga ubutumwa cyangwa abakozi b'Imana muri rusange abakristo ntago bayumva kimwe akenshi abantu kumva ko ari injyana y'ibirara injyana y'abantu bataramenya Imana wowe byumva gute ni nk'uko nyine umwe yaririmba indirimbo akayishyiramo urukozasoni undi nawe akayiririmba neza iyo myumvire iriho ariko ikwiriye kuvaho kuko n'ubundi hari n'abaririmbyi b'ibirara n'abatari ibirara ntabwo rero wahita ufatira abantu mu kika kimwe ngo uvuge ngo bose niko bameze yego birumvikana cyane hanyuma mu nsengero ntabwo dukunze kubona umuntu uririmba hip hop nta n'umuntu ndabona ari ku ruhimbi arimo aririmba hip hop bigaragara yuko amatorero yose cyane cyane aho ndavuga mu Rwanda ko niho nzi ntago bemera injyana nk'iyi ngiyi wumva bitazakubera inkomyi yo kugira ngo ubutumwa bwawe bugere kure ni ukuvuga rero irakoreshwa uretse wenda nko mu itorero ryacu ADPR ntabwo nanjye nari nabona kuko nta n'abantu bajya babikora bajya baririmba hip hop ni njyewe nshobora kuba nyitangije urumva ariko n'abandi ubwo bandi inyuma barimo baraza kuko hari n'abandi baba baritinye bakagira ubwoba cyangwa se bakavuga bati byagaragara gute ariko ni ubutumwa yari ubutumwa buzima ugomba gutambutswa noneho rero ikindi turifashisha n'itangazamakuru kuko ntabwo tutanga ubutumwa bwo mu rusengero ntekereza ko zaburi ntabwo ikurikirwa n'abo mu rusengero usanga yakurikiwe n'abantu 100,200 kandi nta rusengero rwajyamwo abo bantu ni ukuvuga ngo rero turayinyuza mw'ubu buryo igere ku banyarwanda bose n'abari Cyangugu n'abari mu gishanga bahinga bose bagenda bumva ubwo butumwa ariko ubutumwa nyine bwo turi mu rusengero tukabuha bari mu rusengero ariko noneho ubu tugeze mu gihe cyo gutanga ubutumwa bwagutse ari nayo mpamvu muhari hanyuma ndi kwibaza iki kibazo ntago ndacyumva neza mu nsengero nyinshi bakunda kugira injyana zabo z'umwihariko waba uzizi injyana bakoresha mu rusengero mu rusengero mbona hari abakoresha zuke nkabona hari abakoresha reggae nkumva hari abakoresha afrobeat nizo nkunda kuki badakoresha hip hop none hip hop ntago ari abantu benshi bazi kuyiririmba burya ni impano igira abantu bake bihari umuntu yaririmba ariko kurapa ntago yabishobora kandi hari nubwo wanarapa ntushobore kuririmba ni impano iri ukwayo noneho ni impano iri ukwayo
yego birumvikana cyane, niyo mpamvu wenda zitagaragara mu rusengero, ugasanga no hanze abaziririmba ari bakeya. Abantu bakunda gukoresha R&B cyane, banza rero R&B abantu benshi bakunda kugira impano yo kuririmba, kandi kuririmba abantu barabikunda. nawe hip hop no mu Rwanda ntabwo ije kera, ije nko muri 2000 ntekereje. urumva imaze shobora kuba iri mu myaka 20 itangiye gukoreshwa. aha, ubu ni ukuvuga ngo ni wowe muvugabutumwa cyangwa se ni wowe muhanzi wa hip hop uje gutangiza hip hop muri ADEPR? Hoya ntabwo nyitangije muri ADEPR, njye nyikoze ku giti cyanjye, ntabwo nyikoze ku itorero, nyikoze ku giti cyanjye. Kandi ushaka yuko isakara ahantu henshi hatandukanye atari mu itorero wenda ubarizwamo ryonyine? Ugomba kugera ahantu kuri. Imana iguhe umugisha cyane. Hanyuma ndagira ngo nkubaze, iyi hip hop utangije mu itorero barizwamo, ahari wenda ushobora kuba ari uwa mbere cyangwa se wenda uri uwa kabiri, ariko ndibaza wumva izakirwa gute mu bayobozi bawe b'itorero, cyane ko uri n'umuvugabutumwa ukenerwa cyane mu itorero ryawe? Bazayakira neza kuko harimo ubutumwa bwiza. Bari kuyakira nabi iyo mba navuze ibintu bitari bizima, ariko ubutumwa none se muri ADEPR ntitugira igihe cyo kuvuga imivugo. Imivugo si indirimbo, urabyumva. urumva rero barabyakira neza, kandi ntabwo nabimenya kuko ushobora no kuririmba n'indirimbo isanzwe nayo ikakirwa nabi bitewe n'ubutumwa. Ntabwo nzi uko biri bwakirwa, ariko ntekereza ko ari neza. Hanyuma reka twibaze ngo bazayakira neza, hanyuma bayihesha umugisha kugira ngo noneho irusheho kugenda kure, kuko n'umugisha w'abatambyi nawe aba ari ngombwa. Ariko se baramutse batayakiriye neza, bakavuga bati biriya bintu wakoze ntabwo bikwiriye, iriya ntabwo ari injyana ikwiriye gutambutswa n'umuvugabutumwa nkawe, cyane ko wumvisha yuko idakunze kwifashishwa mu rusengero? Izo mpungenge wizigira ntazihari. Okay. Hanyuma wigeze kutubwira ugitangira tubwira ngo nta kintu na kimwe gishobora kumbuza kuririmba, ko ubu ngubu nahagurutse ngiye gutanga ubutumwa, kandi nzi neza yuko Imana izabimfashamo kugira ngo ubutumwa bugere kure, abantu barusheho kumenya Kristo binyuze mu ivugabutumwa rinyuze mu njyana ya hip hop. Witeguye gute guhangana n'icyo twakwita sanibarati cyo kukurwanya muri ino njyana watangije? Abenshi barimo bavuga bati iyi njyana ntabwo iturutse ku Mana rwose. Nta njyana iva ku Mana, ako kantu rwose mbabarira. Nta njyana n'imwe Imana igira, byose ni iby'abantu, kandi byose mu buryo bwiza. Sinzi impamvu wakomeje kugira impungenge. Byose mu buryo bwiza, urumva, kuko ni byiza. Ubikoresheje nabi byaba bibi. Icyo wise cyiza gikoreshejwe nabi cyaba kibi, kandi nicyo wakwita kibi gikoreshejwe neza cyaba cyiza. Ndaguha urugero, ufashe ibishinga ukabinyanyagiza mu rusengero si bibi, ariko ubijyanye mu murima none se. Yes, urakoze cyane, nsubije neza nk'umukozi w'Imana, kandi Imana yahaye ubwenge bwayo. Ariko tutarasoza ndagira ngo tubwire noneho gahunda ufite muri uno muhamagaro wo kuririmba ni iyihe, kugira ngo abantu bakomeze bategereze n'ibyiza? Gahunda ni ugukora tukandika indirimbo nzima zifite ubutumwa buzima, tugakora amavideo, abadushyigikira bakadushyigikira. Nicyo twifuza. Murakoze. Uvuze akantu keza, uvuga uti abadushyigikira bakadushyigikira, kandi bakomeje no gukomoza yuko icyatumye utinda gusohora indirimbo ari ikibazo cy'ubushobozi. Ku muntu wumva yagira ikintu akora, wumva nta kibazo yagushyigikira, cyangwa Imana yakubwiye yuko izajya igutera inkunga mu buryo bwayo atari ngombwa abantu? Ntabwo Imana ubundi ntabwo yikoresha, ahubwo Imana ikoresha abantu. Ntabwo wahagarara harangwa Imana ngo yarambwiye ngo abantu ngo nibagende. Imana ni abantu, kuko Imana ikorera mu bantu. Ni ukuvuga ngo rero udafite abantu n'Imana burya ntayo waba ufite. Hanyuma indirimbo yawe ku muntu uzayifuza yayisanga hehe, kugira ngo bahite banayishaka bayitesheje bayuke muri telefone zabo?
ndimo ndakora cano yo kugira ngo njye nzishyiraho, ariko no kuri Zaburi Nshya baraza kuyihasanga. Kuri channel yitwa Zaburi Nshya Music murayisangaho, mufashwe mu izina rya Yesu Kristo kandi muyisangize n'abandi bantu bumva ubutumwa bwiza. Okay. Ndagira ngo rero utange nimero zawe kugira ngo abantu bari buze kushaka kuguhamagara kugira ngo bagutere courage, bagutere inkunga, bakugira inama muri iki kintu utangije, babashe kuba bakubona. N'abanenga nabo ndi bubemere. Ntago ndi bushake abankeshenga. Nuza kunenga ungorora unkosora, uwo nawe ntago ndi bumwange. Nushima nawe ni byiza, kuko burya ibintu byose iyo ugendeye muri kimwe biba bibi, ariko iyo uhuye n'abantu bakubwira bati ibi bintu gutya na gutya ni byiza. Rero umuntu uri bushake kuba yamvugisha arampamagara kuri nomero ya 078 42 49 75 9. Adashaka no guhamagara yanyandikira kuri WhatsApp iriho. Ndagira ngo rero timo dusoza rero dushyiremo ya ndirimbo, hanyuma nawe ndaza kumufasha muririmbire kuri chorus kugira ngo ibintu bishe kugenda neza. Ariko nibagiye kubaza ikibazo kimwe, muri ya ndirimbo numvishemo chorus itaririmbwa nawe, hari undi muntu wayiririmbye. Umuntu wayiririmbye ninde? Ni umusore witwa Manudi, yitwa Manudi. We yaririmbye chorus. Yego, Manudi turamusuje mu izina rya Yesu Kristo. Reka dusoze Thierry adufashe gushyiramo indirimbo, hanyuma turirimbe twumve uburyo Imana igira neza. Iyi si nubwo iturushya, ariko byose Imana izabihindura bishya. Mu buzima nubwo tubabazwa, ariko Imana izaduha guhozwa. Ni Diogene na Manudi. Byanteye ubwoba, ibyo nabonye mu buzima byanteye ubwoba, ibyo nabonye mu buzima byanteye ubwoba. Iyi si dutuye yuzuyemo amaganya, kugira ngo iminsi yicuma abantu bumva urwenya. Ureba hirya hino ukabona abantu basiritse, ariko Mana Nyagasani wowe utwibutse ko ubuzima bwose ari wewe ubugenga. Utwongerera imbaraga mu buzima bwo gusenga. Uhura n'umuntu ukabona arifashije, ariko wakwitegereza ukabona natuje. Hari umugabo umwe abantu bakwiye kwisunga, niwe ushobora kudukura habi mu manga. Hari inkuru nziza njyewe nkuzaniye, Imana yo mu ijuru niyo igukeneye, ngo ubane nayo mu buzima ihora ikwegereye. Ubane nayo mu buzima ihora ikwegereye. Amen, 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 amen. Byanteye ubwoba, ibyo nabonye mu buzima byanteye ubwoba, ibyo nabonye mu buzima byanteye ubwoba. Iyi si dutuye yuzuyemo ibyorezo, iyo urebye mu by'ukuri ubonana n'iherezo. Icyo bidusaba ino ni ukwishyira mu mutuzo, urabireba byo ukabona ni ikibazo, ariko hari inzira imwe nakurangira, iyo ntishobora kuguteza n'amarira. Ni ukwiyegurira Imana maze ukayegera, waba utuye i Burera ndetse n'i Bugesera. Isura yishinga gutera umugongo, ukareba hirya hino ndetse no mu muryango, ariko ukisanga utari no mu murongo. Hari kimwe Imana yo mu ijuru yigusaba, ni ukuyizera maze ikagukiza uwo muraba. Bashaka kukugirira nabi bakaguheba, uri mu isi ariko Imana yaguhishe mu mababa. Amen, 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 amen. Byanteye ubwoba, ibyo nabonye mu buzima byanteye ubwoba, ibyo nabonye mu buzima byanteye ubwoba. Oh Mana, nubwo ubuzima bukomeye, ariko turakwiringiye. Fasha abawe, twese turi abawe. Amen.